Umuntu ukize ni umuntu uriho uhumeka kuri ngewe, ubasha kubona icyo arya icyo ari cyo cyose, uryama agasinzira. Ni umukire muzima, nta ndwara z'ibyorezo zikuriho zimwe nawe ubwawe zigutera ubwoba. Uyu muntu aba akize pe. Kuba uhumeka, ubasha kurya, ukaryama no kwambara, uri umukire. Umukene rero, burya ikintu kigukena ni mu mutwe. Igihe cyose rero uhora uvuga ngo ndakennye, nta kintu ufite, reka reka reka. Buriya ahubwo ngewe ushobora kubona nkabona urakize cyane, mu gihe wowe umbona ukambonamo umukire kandi njye nkubonamo umukire, kubera ko abajya harimo benshi njya mpura nabo nkababwira ngo Vestina, ngo ubuzima, ndamubwira nti ntabwo ukennye, ufite amaguru n'amaboko abiri. Ati ndayafite. Hari indwara urwaye uzi y'icyorezo, y'icyuririzi? Ati ntayo. Ntubasha kubona icyo urya? Ati ndayibona, ariko iyo ariko sinyishaka. Humura, uyu munsi baza wakira ubuzima urimo uyu munsi wa none, ubwishimemo uko bumeze kose, n'ibindi bizaza, kuko Imana irakize n'ibisi n'ijuru ari ibyayo. Ntabwo ikuyobeye wowe ubwawe situation urimo. Ni nk'uko ubona twicaye ku ntebe ukabasha kureba icyo ari cyose gitembera hasi, ni nako nkeka ko n'Imana mu bwami bwayo iba iturebera hasi, ubuzima bwose turimo irabuzi. So ahubwo ni uko isaha iba itaragera. So igihe cyose ukomeje kwishyiramo ko ukennye, uzanapfa uri umutindi. Kandi numva ko ukize, nezerwa n'uko ubayeho, ariko ureke kwikubira, ufashe n'abandi. Nubwo abantu benshi batabyumva gutyo, ariko gufasha, ngo tubonere umugisha mu gutanga kuruta mu guhabwa.